Icara hano. Puedo creer. Ntabwo nabyizera, dore umuvandimwe we wapfuye. Hola. Bite? Ukuntu bamureba. Mi esposa Uyu ni Mimi, umugore wanjye. hace 2 años. Tumaze imyaka 2 dushyingiranywe. Encantada. ¿Qué tal? Byiza guhura nawe. Padre murió 6 meses después que mi hermana. Mushiki wanjye yapfuye imyaka mike ishize. Sí. Ceceka ariko ibi bigarura. Marta falleció en un accidente de circulación. Marita yapfiriye mu mpanuka. ¿Quieren sentarse? Sí, Twicare, twicare. sentamos. Yo aquí entonces. Uje kwicara hano. Yo aquí, yo aquí. Muy bien. Bueno, pues vamos Byiza. que se come. Reka turebe n'iki kiri kuri menu yo mu buvumo. Restaurante es buffet y no Iyi ni resitora ya self service, ni ukugenda mwese mukajya kwiyarurira kuri Espero que la comida kuri buffet, agrado. mukihitiramo iryo mushaka kumva. Diciendo que he pagado 40 Nishyuye miliyoni 48 z'amayero, servirme yo misma. none ngo ngiye ngo njye kwiyarurira. Lo siento, Bakire nk'aba ngaba nyine bavuga ati tumenyere kwicara muri resitora tugatuma ibiryo bakabituzanira. señora Riquelme. Umbarire Riquelme. Foro en el complejo como Ntabwo dufite serivisi y'inyenyeri ya hoteli inyenyeri 5 ku buryo abantu bajya kukuzanira ibiryo hano. deberán colaborar. Ugomba gukorana natwe kubw'umutekano wawe, ukajya kwiyarurira. Abakire birababaza ngo buffet. Desserts que te ponen los huevos fritos. Ibaze we, bya bintu bisanzwe by'amaresitora aciriritse ngo umuntu ajya kwiyarurira. Extraño, pero tendremos que comer. Yo no pienso levantar. Njye ntabwo ndi buhaguruke ngo njye kwiyarurira. Ni umukecuru usazanye amafaranga ye. Limpiando los baños. ¿Qué dices? Vuba bidatinze bashobora no kuzatubwira ngo twikoropere amatuwarete. Si en lugar de salir de aquí en unos días acaba desapareciendo el mundo ahí afuera. Ibaze usohotse hano ugasanga isi yose yararangiye. Seríamos Wakora iki? como el arca de Noé. Twahita tumera nka ba bantu barokokeye mu nkuge ya Nowa. Ari guseka, umugabo ari kumureba ikijisho, ariko yamureba akamusekera, amwiciye umukobwa. En la sociedad hay dos tipos de personas, las que sirven y las Ubundi twebwe nk'abakire tumenyereye ko hari abantu bagomba gukora, hakaba n'abandi bagomba hari abagomba guseriva abantu La historia n'abagomba guserivwa. vamos a contradecir. Ntabwo twarenga ku itegeko. Dore papa ukuntu ari umusore. Han preparado. Bagomba kuduseriva ibiryo baduteye.